Nu, nu, nu. Nu, nu, nu. Fresh kabisa. Nu, nu, amazi ko nahebye. Amazi? Shambabariro unzanira amazi. Sha nabye imiteto bihari muri Kigali nabye imbabazi. Imbabazi nazirya. Nje ni turuwasa mbwira ni muzane nk'ibisanzwe ariko twereka kugorana. Ntabwo bishoboka. Ama ibuni imwe ni 5. Nuko dusanzwe dukora niyo mpamvu uri kunyirizaho ibiciro. Nuko dusanzwe dukora niyo mpamvu ndi kukugabanyiriza. Uri kungabanyiriza injere kandi 500. Abandi ni 800. Uziko ibi biceri ndi kugwarimo abantu bayabuze. Sha wikida abagize amani. Wembwire ngende nkuha amazi. Ni nanjye ngenyine ufite amazi. Ni ibiceri 300 nk'ibisanzwe. 300 se ndi kugura. Ni makeya se. 300 iyo ni pro wayirye. Aisha ari hehe? Siswe ndi kubaza Aisha ari hehe ko mubona mu gipangu. Akuri kumbaza Aisha, Aisha ndamuragiraga. Nitungo ryanjye mva tangaragira kubyo urimbaza. Ariko mubona mu gipangu kimwe niba yasohotse ugomba kubiza ko yasohotse niba mvunje hano kukubaza. Ndundesha umutwe. He? Imana dusengira kumeye. Ndimo ndakubaza Aisha ntawe wabonye aza cyangwa se asohoka yewe ariko ari kindi wamfitanye nawe gahunda nyine ndimo ndakubaza nsubiza cyangwa se nzayibi ayi niwe nje hano gushaka muri iki gipango na mahoro se ntago byaba ari amahoro byaba ari amahoro gute ntago uzi ikibazo nge nawe dufitanye ayi wishaka kwirengagiza nge nawe dufitanye ikibazo kandi gikomeye cyane ariko utambwiye abantu bose mugirana nta ntawe tubabarira ukubwira nde si wari wanze kunsubizaho yagiye tubabarira rero twiganirire turi babiri bimeze cyane amahoro na amahoro samaze rwushaka suko narira ugutanga ngaya 300 kandi iki gihwinire genda nyine uyazane wo vome nuhagera ndahita nkwishyura ijere kandi wowe ugiye kuyimuhera 300 naso ufite ubundi se ufite amazi kiri kugushuka isi si waya iki kigira amazi nizanira amazi ndore ntuye hano uyanzane wayanze ikindi ushaka niki asi wigenze ibintu makeye make guke ukubize amagambo mvugishije ntago yazi nyine ihangane sibyo nta kibazo tubabarire wowe tubabarire tureka tuganire turi babiri ndabyo ninjiyemo ayi nge nawe urabona gambire twarashwanye pe birarangirana none kwihanganiye ariko kuri iyi nshuro kuri iyi nshuro Aisha we mbabarira pe ntumbangamire nakoze iki soroba mureke Nuno ngenda se kuntego nta no guca ku ruhanda Aisha nta guca ku ruhande nshaka umungubu. Aguse mugabo wanje uramushaka wiki? Iryo jambo nuno ngo mugabo. Ndije kuri rankurushura mu bwongo. Yere nagize ngo cyaje ni nzoga kumbe uri na muzima none aho uyu munsi. Nzayi asiga kundasa. Ntaga birimo. Wa buretse gato. Ntago ntago habirimo. Asiga kandi Aisha. Iyi buretse gato. Ibingi biriseriye ntago bisekeje Aisha ntago bisekeje. Kumugabo wanje sanje. Kumugabo wanje nanyi diseriye cyane uranyumva neza. Okay baseriye nuno nanjye bese. Diseriye nyine. Ay ndahangana nawe nuno nugira ngo nibyabe ndi wumva. Nta uhagaze ureba iki? Ibaze ubu wo gukunda mugenzi we uyu ngu ntago birimo ntago birimo bimurebe na kibazo Aisha uyu ngu ntago yicara hasi ibintu numvishije nibyo ngasiga akunda agasoroba cyane rwose aramwirwa akaza akamuhobera ngo mumvire ku mugabo ni interanire uyu ngu ntago birimo kwagwishije nakubajije uhanga kunsubiza cyane hasi rero ntago birimo mugenzi we ibintu ntago birimo umugabo nkawe ungana gutya Aisha ntago nigeze nkubwira ko mukunda ukora iki? Ushaka icyo ushaka nuko umureka ukamuha amahoro. Yewe njengare ku mugabo wanjye soro. Ariko Aisha umureke nanjye. Waretse kunsakuriza wowe. Utepo, utaza gutererwa amahoro mu rugo rwawe. Ariko kunsakuriza nyine. Ukana twagusekurira no wowe ugataha ukagubwira. Ndimo ndaganira nawe. Ku mugabo wanjye cyo tuganiraho njye. Ariko sawandi kukuvugisha. Chokoza muretse soro bananje namwifatira ndamushaka iki nacyo nawe uzibe. Umva ndongange nanjye ku mugabo wanjye ndafatagura ku mugabo wande wowe. Wanje soro ya, wanje soro. Ariko urebe bazibe. Hakosha. Naje hano kuganira nawe. Kuri soro. Uyu nguye abaretse. Wose ubundi mvuga ndakuvugishije. Ndagukubita umutwe. Eh, naje nagukoma. Cyangwa urushyi. Ukubita nde? Eh. Eh, tuganira. Tuganire wowe na nge nawe ubundi. Sibyo? Ayi, ushaka ngahe basi. Yiki. Umureke. Yego ushumbwa wanje se? Nyine umureke. Ko wagemeye amafaranga wowe. Nakubonye ngo ngiri kumutesha umutwe ntaga gukura. Hey! Urumva? Nase hano nawe bifugira nuko atankunda kugira mu byemere. Kumundi muri gupfike. Soro bakari uwanje muri gupfa soro basoro. Soro bandaga bakundaga.
ngaho none wowe umusore usoroba umukunda urashaka kumukora hehe tugamba nagukunda yese wowe ndagukunda ayo bona kuri inzoba kagira ngo ndagusoroba yanyeme ako kare nako kare gukurogoshora nimba najyo nakibuka umva ngubwire ikindi ngusabye mnako kawo suzongere kuvuga soroba wewe wayanzere karata unzanira amazi ntuye hariya wewe nuhagera ndakwishyura iki ngiki ni igiteka mitwa ari muri kigali wowe wibajya amagambo wamvugishije se nyine nyihangane se iki ngiki urukunda cyaguha ibiroha abantu nkaba ngaba barahabaga cyane yegurata wegenda unzanira amazi umwihorera dore babaga bahazi bakavuga bati biciro barabyuriza uko bishakiye injere kandi we 500 turwasa ni makeya umvoma igiye kingana gute nkubwo ku muntu arayiguhera turwasa nyine umvoma igiye kingana gute atari uko guhinda uri muranyurizaho nibiziba wegenda unzanira amazi tuzadukorana uyu mwihorera shaba mubaga muhaze taho wazana injere kandi ya 300 300 twambesire uko karitsiye uko amazi yabuze ubundi se we wazanwe mu mugino gutesha abantu boroma umuntu bari gushaka uburyo yashugurika akakura mu bwo budesa agakubita capata aho ngakarya batruwasa sugo naso nufite ako nibi ngibi icyafasha ngajya mbikaraga inki no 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 ndaguha agapapuro kanje kanditseho diresi agwereza ikaramu agapapuro uzinyandikiraho diresi zanje no uri kukeneye amazi uzajuranya kure sibyo wakize dore nuye hari uze kuyanzanira iwawe ndahaze sawa rero urakoze ngara nayo kuzanira Giorere we nta kindi kuvugana nawe. Mba bro, kisha mubaga muhazi bikimwa. Ako bro, twumvikane sibyo? Iyo jerekani yimusubize uzanenge kumuhereza amazi n'ubundi yaragiye kubyemera. Nese utangiye kuzana imibyo bigufero n'ibikaruvati ngo turwasa. Amazi ya turwasa mu mugi muri kigeno none none hari kuboneka. Bro, umvaze. Akiri umuntu yaje. Ubu ngo sha. Yendagize gusa ubucapati ndazihumbye ubu ngo sinzi ah kampe kurwome ka kugira ngo ngendane narwo nasubiraye okay nene gusa tasonye ubundi wari kumbaza iki icyo nashaka nuko twivangira mu kiganiro ko mugabo wanje ndawo ntago ngukene yo ibereka cyaceka ai icyo nashaka nuko umva ijambo umugabo ubwo wamva ngubwire sorobo munongera kuvuga sorobo mumuza amahora handari akinoshagura kirumaguru sorobo no mugabo wanje nongere mbisubiremo rimwe kabiri sorobo no mugabo wanje wasoje ibyo wavugaga Nizera ko byumvishe. Icyari kinzanye hano. Nuko kumenyesha ko ugomba kuva ku mukunzi wa Waru niranza yino. Nakwishuti yanje. Nza gukubita umutwe. Umva no kubwenge gutyo kure n'umugabo nza kubita umutwe naro kujya ngo rabyemere wowe. Asano fite. Umva ayi ndungangisha nguteranaga iyo mitwe. Nanje nzongera kukubona kuri soroma. Afazari wowe wanamutwara. Umugabo mugenzi wiwe. Kusubona abantu barasaze. Tefu afite umugore aseka kunda soroba gute. Wese bundi soroba aseka kunda nagana bahungu bagenze ibi. Zaye byancanze. Ako bino bindi biri kumvikana. Ariko reka ngubwire. Inama nziza reka twishire hamwe. Soroba dukunda. Etuzi banje coco. Kazi bindi bayinyo. Flowers.
urabungutse ubu ngubu nibwo twibutse mu rugo ko turi yo ugambo uri kunza kandi umwe nzagukubita nkubita so nkubita iki uzu wajyumungabanye uwo munwa wawe eh uryo byahise waruri byahiye nyine urajya itonde urajya kandi sigo ku tonde tukanire hano mama tabyumva mama ari muyi ngahumbira ushaka kumwiza amakuru ari karitse yose devo yasaze ngaragushaka ngo tuganire ngo ndashaka kusoroba ngo musaza ngo tuganire ese ngumye ngo yahinzaza nanga twarahuye jo twahuriye mu nzira yahubiye ngo iki arambira ngaragushaka ngo murimo murahura ngo ukiruka ariko se muho ibintu byambaye nuruva gusenya Ese nitegera gatego kirakigeruza cyo cyuguyemo. Ikihese? Sewe yuko nyambo nyine byanyambo byabaye birebire. Mhm. Ariko arikabyara kibita Claudia. Shaka kubuta kaze. Ariko uri amuryango wabaye hehe? Uvuye kuri nyambo giye guhita ujya kuri mu byarawo. Ariko mba ndi kwishakira umukunzi Imana. Nese buri gihe buri gihe. Nibyihorere. Mhm. Ejo manuke mu gitondo cyakare nitegera gatego. Mhm. Na mubaze koko nina mucunda ave ku muhanda agatego kameze gato banzu nyumve eh bona Claudia ave ku muhanda uvuga ati muri make yashaka kwa Deva mandagurutse ati papa shaza buruza nyuma ndaziteka zuburuzi zubupfumo mbaza ngo byagenze gute utangira umwana bura just iminota itatu ngo itarenga ibiboro byanjye iranurumye bitumbutse rugurirye cyabakirije cyo kimutumye amata Ungiye no kugihagarika nyimbyira ati hari kwaje ikindi kinyinga nk'ibyo mu marenga n'ikinyumve. Mhm. Birangiye nyine kubura ubugo rw'ishyira cyabye birenze. Cyubirenze cyo cyabaye kipomba vunye. Kipomba fu gutese. Ni n'uruzo mukaka ngomba kunkunda cyane. Devu ni wabirenze. Kandi kubirugura ni ikibazo. Ubwo ni wowe se gukunda. Mhm. Habibona ururugi kwa rutarusize rufunze. Muze agenda karufunga n'umugore yagara rufunze. Etonde tanda. Mali nka Gava momit. Regumu na gu tachie tayari. Asa fiti chie chibaza. Tande. Kwa duhenje nani soo chira. Gava ni turi mohano. Tande. Tande. Ibi ne wichu fiti. Ibi ni gahunda za ina agariza ina agavikure. Na anja kubango fiti ni gahunda za anji. Ainga dat. He, nama chachi. Asa wa jizde ngo nambara gama fiti tawa nagu shisho za mambite. Ibi kisa kia ba. Chare. Hoyo ticho munda ariko weho Mitsu nibifunde nibiki nike kibazo mufitanye inzu yose arayisahuye inzu yose arayiso arayimeni asigasahuri wanje iwawe hasi kwa muzehe nako bitwa nase nako zikabagahana inde uyu uramuzi se ndamuzi nyine aha mama zukwezi kwezi mikire ukunda umugize weho musame mbabazi rero oya musame mbabazi we banyira ngo nkwereke ndamutse uri nk'umujuru buje namufata ako nawe urakabwa umuntu baramufata bakamuniga ngaho we atagaragara ngaho nabwenje mfite uwe nago dakora kwa gondo ndumusaza bashabara kumufunga eh turi kwisokera ndi kwigendera mu kazi nk'ibisanzwe baranshakiye Mundo mujuru. Ako mitse nawe sigaye wiyenza. Oya muri biye mensa bashasha kanguhe bagiye kutujya mu gisozi. Wabuze umuntu wazaza akagukura muri ago majigo ukamukakira nawe akagukakira akagukubita umujido ukikubita hasi. Ende wankora mu ruhara. Ayiwe. Uri gufatirana uyu mwana kuko yitonda. Ndaba ukajya ntambara kamfite. Nawe ngo ucakiye wabyamva. Mitse njakira. Njakira ngwereke. Njakira nange yewe ngwereke ngweme. Komboreze gato ije oya igendere igendere. Igire muri gahunda za. Sekugenda umujyango. Uyu turaziranye. Yewe nawe ndakigenda cyawe. Wewe musanzwe muziranye. Eh turaziranye. Humura humura humura. Eh. Karagasore nako nakabwa. Ikaba karaho ariko nyine yewe umuntu wese ntize yamurikize karitiye. Ndagira. Asaba gutangiye kungura kora. Fungi gipesi. Urakimvungira se undusha kwambara. Mitwe. Aho nokundo ukinga ubisurushye. Akurukundo. Ariko zumunde ko duherukana turi konga. Umeze tumunde mugasa. Ndaguru kubona sukundo mbagaze meze gucya nyine. Ariko to. Se kumeze nguru ngumundo uri kuzimura. Oya ragira ngo uramana ntabashe n'igihe tutabonana. Bangomba kugusoza nk'umuntu tudaheruka. Mitsere ka kunyisiga. Urumenyera ka kunyisiga umpobera. Hayi. Ahubwo ari kuneza abantu kayitse yose. Kazi iziko turatu ndundana nacyo.
Ahubwo Imana ifashe nana. Nago wabibwire mere. Ariko buri gihe narakubwiye. Narakubwiye ngo ugiye kumfunga umurozi. None rero bifashe umuhungu wabandi. None uramukizwa n'iki? Biragenda bite? Ko wigize umupfumu ruharwa, waretse ubundi ugatereta abandi bakobwa. Ukuntu umeze n'ukuntu uri umuhungu usagura cyo koko. Ni ngombwa ngo ugiye kuroga abandi bakobwa ngo bashyerege uburozi kugera ku bakobwa. Ikibazo ukuntu nsa ndashaka nyambo, naho ndi mukubwira nshaka. None se uwo wari ugiye gutegana inyambo cyane mu cyaro. Ni mubyara uri ndashaka ko nusufite karasuka ava kwa nyambo. Si ibibazo. Aho kubu wewe byagushimisha. Ni se nibo bakobwa beza baba ku isi. Nuse byagushimisha mbiye umwana mubi. Kade y'ukuri bubigenze. Bigenze biramuriye abantu. Abapfumu baguhaye ibirozi urogora umwana w'abandi. Urogore Dev ibaze n'uko. Ni ikintu tanazi buriya Dev ndi kumukomesha. Buriya ni bya bintu biba Imana ivuga ati ushatse gukomesha umuntu ukabona mukomesha. Uzi gukezana gamagambo. Kibaze ntaga bizi ko wamuroze nyine kumukugura. Ufite n'igikomere buriya Dev kubera kuze nyambo bwa mbere mushaka akajya azitira. Ahure n'ikibazo nawe. None ubu ngubu kari kukwiruka inyuma ukamwitaza. Ni azafata gute? Azafata gute? Unayiza yamukwepa kwepa abantu hose. Ngiyewe rero ibintu birandambiye ndabihaze. Wigize umupfumu nkubwira kujya gusenguranga uri kuroga abana b'abandi bifasha umuhungu shaka ukuntu umurogora ntutabikora ndabibwira mama. Ntutagabanye umunwa nawe nzagucikesha. Nda. Ngiye ndimubwira ndirebwe ndagucikesha umunwa wawe ubikirage. Ntabwo byamfata. Ntabwo byagufata. Vuga kabi kabinyamo nkabarurebe. Imuteze tuwe kuvuga bikorwa kuri nyanga. Bazi kuri mushiki wawe. Nzi kumunga muremure. Ndabibwira mama, shaka icyo bikoraho, nacyo wabikoraho se. Nyice na mudu. Nyice mudu nishonje n'utanye kugira mu muremure. Tekereze ona atetse ubu. Baho nigendere. Shingu kaumva ugende. Hano bivura mbona. Rega subiyeyo. Usubiyeyo iwe ari ugiye kuboyongwera hujya mu bapfumu bawo. Nugaruka bureka. Mana nyagazan. Akundi buwanwe ibi. Amakuru rero. Banyina nkumubaza amakuru. Asa kuri kugwa. Cyoroshye nacyo cyaguteza ibibazo cyoroshye. Cyoroshye nacyo cyaguteza ibibazo. Komera. Reka komera ariko. Ndakora. Reka nkugorore. Ngomera se. Reka nkugorore mu. Mbitsutsu ndekura. Urababaye. Ndababarase. Akundi buwanwe ibi. Nyanze ngufite amakuru. Agahe. Sakora kunyirebeshwa nk'umuntu. Urumva? Ariko umva ngubaze. Kuki ugira amakuru ngaya abagore? Buriya muri no karize kubera akazi bari kunshakira kari muri za ministeri. Ibyo sabe kandi bahike. None se urabona nka gushya waburanewe. Kandi ngiye hakaba hari ukuntu ngiye gufatishwa nanjye naraburaniwe. Ariko nkama ngiye gufatisha nafatisha nkahita urabyumva nyine twisunganye nk'abantu baburaniriwe mu midugudu. Wametsutsu nyiso. Ariko mana. Aka bantu babagabo muri iyi minsi bose barasaze nyiranzayine baramukundaga. Baramukunda. Ako bisubye. Ubona ukunda undi mwiza. Mana ndishimye nanjye ndumva mu mutima mu maraso mu magara. Foya nkahwera. Kare se tambye shirangunda. Urangunda mitso. Nyenzayi. Kambindukiro ndebe neza. Rendere rindukire. Angere uhinduke. Ako mitso. Uzi kuri ngo umusore wa gatanu umbwiye kangunda. Uvugisha ko. No ufite be tama byiza. Cyakubwira we. Eyi gusha ongera nyongera. Ubu bengere ngo bita mu gitu. Twabyumvikanye. Oya oya ya mitsu. Ndumva tirani. Oya nango nagufate. Ahubwo ari ko muri bibiliya harimo ngo kujya mu gitozo cya Abrahamu. Nkajya ngufata nka gushya. Aho ndumva wakibera mu. Mitsu. Ibere mu. Nyanze. Ndagwera uko. Nyanze wiva mu gitozo cyanjye. Mbabari. Mbega umuntu uko. Nyanze mbabari. Guma mu gitozo cyanjye. Mitsu. Iyi myenda sinzayifura. Uheruka koga ryari? Amazi y'iki gihe azakaza mu bigego nzo wayogose. Umva ngo ubwise ukuri. Abantu banderese ndago harimo abantu batogaga. Nyanze usebye parufe wenda itameze neza. Parufe
naguze ndazivanga ziza zifite muhumuro zazeranukaga rero zihindure ndahindura ama parfum reka rero nigendere umba ubwo gahunda gute nende ndagukunda kandi umutima wanjye upfuka mijira amavi y'umutima nzabyiga ariko mana gomoza nanyiranza yiri ufite impamvu mituri kumbesha Nchana no mukada bangukambo ndagukunda. Usakunguye ramwe nibitamba guma mu gituza cyanje. Wibereho utuje. Umva ngubwire. Nzagusubiza. Uzamwe igisubiza. Kwakanga kwagatata. Oya nimbitekerezaho neza nyine ngumva bikwiye. Ndakubaza nkajyari. Nzakubaza. Nzakwibwirira. Uzambwire. Ngarika ngende. Nizenze ndaza kuguhamagara. Ako suramba magara singubwiye ngo nzakwigirira. Ndaza kugamagara ku telefone no kubaza amahuri ukomeze. Ndumbona semeze neza. Ndikubibona. Ngareka ngende. Kundiye ngote. Ndugure. Aha, rukumbeshi. Ya. Gaho. Gaho rero turasubira ubwo ngubwo. Turaza kubonana. Sawa. Hey! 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 Ariko rata nkayoberwa impamvu nakibona amafaranga naho niko ni gutyo byagenze kuva watondo maje kuvomeshereza abantu aba babiri yibaze kumaze kuvomeshereza abantu nge nta numwe nari nabona ishagwawe umbabarire nikiza wewe umbabarire wewe gusa icarutuze naho si uko nje nayo impamvu nakibona bakiriya bo kuvomera naho niko gutyo byagenze nicyo ngicyo usumbuye Garagaragaye icarutuze nyine tuza ngazi basa nta cyakubuza kuririmba rwose inzara iranziranyisha uri kugenda wasanye mu muhanda uririmba hejuru yo guca abakira amafaranga make cyane ikuye nk'ibi ngibi nibyo nibyo umuntu agira ariko senza nge mba rubanze umbwire neza unsobanurire nge nkuza uri umukomisiyoneri sibyo kandi abakomisiyoneri mugiye amafaranga ibintu by'amabundi kubungana mu nzira n'iby'iki koko katari ibyaha none kirenze ibyo kiratangira turuwasa kikanonese ninde wababwiye ko tsabe hari akazi mitagaho wetaga none natwe ko turaguhitanura kuri kuduhombya nsari ka twumvikanye sibyo wende ushora ko waraje mu gutaza amategeko awugenga ndabeshye byo kumbwira ngo urakora amafaranga yose ubonye ntaga ariko bimeze rwose bisarahuza rero njereka mbabwire mwabigabo Ebe kumana izina rya Yesu. Nana umeze ute kumva nwambaye gukemeza bituri kuva aho jya hehe. Ahubwo mbere na mbere umwaka mushya kabisa. Abantu nsubuze. Amakuru. Nuse ko wambaye gukemeza bituri nana. Zese nambaye. Ntabwo wambaye kabisa. Ubu ngubu nambaye ubusa. Se nana reka nkubaze. Wemera umuntu kugira inama se? Zigendanye n'ishye. Zigendanye n'ubuzima tw'umwe bwa buri munsi. Nyine ngiye no kugusaba uburenganzira mbe nakugira inama no mu buzima bw'ejo n'ejo bundi urebe ko hari ikintu basi byagufasha basi ese urabyemeye basi njye ngiye gusenga wasanga no kuba tunahuye ari uwiteka Imana Isiraheli bikoze stile mbwira umeze neza njye mbese mugira inama nyine turebe ko hari inama rega nubwo kwa kundi warunzi narahindutse ngiye gusenga akuba duhuye no uwiteka Imana Isiraheli wasanga bikoze Mise kuki wambaye neza wambaye gucyana kubera iki Stone se ntago mukiri kumwe se Karakabwa se nabandi kumwe nako mu bigendanye neza Uvuze ngo ikinana Bura nta mugabo murimo nuko ubona agenda gusa Sasa reka nkubwire rero sasa sibyo Reka nkubwire Reka nkuririmbe indirimbo imeze gutya sibyo Akunda naguhereza na for example tu yirivuga kuri icyo cyerekezo cy'iyo ndirimbo ngiye kuririmbera sibyo amafaranga ngo mwaka kazi gaba make gaba menshi naba n'ugu komisiyona kwikorera imizigo no gutwara ibintu by'abantu mbivana hano mbivujana handi na amafaranga nagamwe njobwa nje ngomba gusubiza inyuma cyitwa ko cumvikanaho uko gaba ganga na kose
mwaba mundi imbere mwaba mundi inyuma mwaba mukoraga akazi nkaka ngaka mwaba mutagakoraga nje nacho nitayeho ibyo kuzana ubuzeze bwanyu ngo 5000 ngo 9000 ngo mugire ngo mushire igihumbi ibyo nje nawe bindebe ico nchaka no gukorera amafaranga abona ari cyo ncuye kora nyine ho sabibanze nyumve neza niba umutara avuga ati ku birometro 4 ndatwara umuntu senyise ntabwo mugenzo ugomba kujya munsi y'ayo mafaranga yagiye munsi yo mafaranga abari kwahombya abari guhombya bandese abari guhombya bamutari bagenzi ndushiraga ibiciro abantu bagomba kugendera ceceka ari kubuga nawe wari tugakora inama mwana bande na bandese nje nawe na muzungu tugakora inama yo kutugomba kuzaya dutwara imizigo y'abakiri bitabaye ngo nzo turaza gutse uko naba none nchitsa amazi bibaye nimba nta ushaka gucuruza amazi ibaze nsabi nicaye mu nama y'abavomye ngatanga ibitekerezo shiraho igiciro kimwe n'icyacu ureke kugabanya abanese uragabanya amafaranga yawe yewe ndi kugusaba none nushaka kutubwira tukugire perezida w'abantu bavoma urumva utubere perezida rwose ushingiye cooperative ariko ureke kutuvunisha ushyire igiciro kimwe n'icyacu umva mbabwira ibyo ndyo utubwira iki umva mbabwiza ukuri igiciro cyacu gusa ubundi waretse umuntu akakomite igitenga kurwana se none umuti ibibazo gusa none ikintu kiri ibibazo byose bikemukira kandi dore aho bahera bagukubita naha nese ubu ngubu ndacyarya Ese umuntu aragiye andi kugira ngo tukibwize ukuri kanagiye inama n'umubwire niba mubaga muhaze mbamenyeshe ndanabaha na gatangazo gato nsabe mfite inzara yanzara inyemereraga kwikorera ijerekani ya 500 nkahita nyishira ku note y'ijana nkahita mbipunguza nkabimanura hasi waba komisiyoneri bafashe kunda abantu tuva mugiye kudufata kunda ubu nabicururiza gatoro mu minsi irimo bazafata kunda mwongeza mvoma umucero cyamuze tugendere ku biciro byawe nkuko waguraga ziba zebe ako uyu mfari kamanze nkubwira iki ngiki itoni nayo dore kugira amahane menshi umva kiri kumbwira ngo nzibe mane igihwini ni gusa umucero ubu ngubure kamanze nkubaza ubu we mutandukaniye niba wampamagariye umucero cyawugura nkuko waguraga ubu turacyabugura nkuko waguraga uretse gato nsari kamubwira urabona abose bimetse basiye badukandamiza sibyo niba utwaye ijerekani ya sense y'amazi icyo cy'umukiri cyazamutse ni cyabiri ntabwo kikigura 800 ubu urambwira ngo nutwara ibidebyi ukajya kugura icyo cy'umukiri uzakora imbaga zo kukirishaho ntabwo ari 800 nico kibazo mufite nico kibazo kugitereshe gusa se kari no kuyikorera kayibashyira turubona ku ruhande rwanje icucu gihande rwanje nago 500 mu rugo ushiraho nago 300 ndi kuba nemeye ntago nsangamo Iyaba naringa afite mu buzima busanzwe naho nari ndikorera amajerekani. Ako sinza nkemba burumbwire umudayimoni waguteye. Kandi niba mumbonye mu byo kwikorera amazi. Umenye ngo ubwo nyine ahandi hose inzira zasibamye. Hitamo kuza kuvomesha cyangwa usubire mu bukomisiyoneri bwawe. Sibyo? Subu komisiyoneri nkora gashano ubwasko. Ndikubona urukunyohereza ko wishaki. Maze rero nkwiyamye. Nkwiyamye. Naje ntago waza kumva. Usira aho ngaho disimwe ndabiyamye. Ubanze muceceke tubanze twumvikane ikibazo twanga tugikemuye. Nta kibazo na kimwe gikemutse ibiciro bigumye uko nabishizeho. Umva mubwire nsabe ntago ngiye tuzumvikana burinde buke. Nese uri kubona ikigiye gahunda cyo kumvikana. Nje nawe. Urumva? Mwandi kubona nawe na gahunda ufite. Reka nibiba ngombwa na yikuye. Natwe twikure tuki tu. Ah kwikura se ubwo ubukoze mu mifuka wasanga arimo amafaranga wowe harimo wowe harimo iki? Baritonze kugenda asa nyina reka kugenda. Nene ngenda rero ntunkururi. Ntunkoreho. Kugukoraho gusa. Utansembura. Usagira ibintu zamura bindi mo mimbe. Ushaka usembuke ariko nje twanze twumvikana. Akusadukira. Ega matwi wumve ni kukiturira kandi waturemye akitwitayeho witegereza inyoni nizibiba nizinagira ibigega kukise yareka umuntu yaremye mu maboko ye uzi ikintu ushatse kuvuga se nana Akose none uwanwe ibi. Oya ntakiri nanweye ndi muzima meze neza nakiba sibyo. Ese kintu cyatse kuvuga iyo ndirimbo se. Yesu Kristo aza hano kwisi suze ko herere Yerusalemu. Yaravuze ati bana banje nimuntu sebe kimushaka nzakiba. Urugero. Ese nana indabyo zo kumuhanda nibo zitegereza neza. Uri kuzireba indabyo zo kumuhanda nibo kuntu ziba zisa neza. Kuburyo n'umuntu aziriyebye aho zihagaze ku muhanda arazira kamuntu zifite uburanga bwiza zimeze neza ziriya ndabyo ntizibiba nta nubwo zikora nta kintu zikora zizinduka mu gitondo bazuhirira sibyo uri kubyumva kandi zikaborana itota rya sibyo none se niba imana ikora indabyo mu gitondo kabona zirasa neza ntizibiba ntizikora akazi ariko kabona zirasa neza none se kuki imana yari ku muntu yiremeye Uzima bisa bigahurira impamvu nese nana warasenze uburiki ahubwo se ninde wakubwiye ko njye hari ikintu na kimwe mbura
Kimeze neza. Sha ntago meze neza. Ukuntu wambaye ntago bihashije Imana cyubahiro, sibyo? Nga. Kuntu nambaye se wabwo birakureba. Rega kuba duhuye nakubwiye bishobora ko ari umugisha, sibyo? Rero impamvu nkubwiye gutyo, sibyo? Kuba duhuye. Hari byinshi giye kugeraho mu buzima bwawe, sibyo? Ariko ntunega amatwi kumva icyo nkubwira, sibyo? Nese nana. Hari ikintu umubyeyi hari ikintu umwana yasaba umubyeyi akakimwima. Akose ngiye nakubwiye ko mburi iki? None se baburanye ikimana? Wasenze uburi iki? Hako ngiye ndasenga. Urasenga. Cheka rimwe nzanira gutanga itangaza buri uko ngiye gusenga nkaza nakubwira ngo nkiye. Ubu nuko bango story ntago mukiri kumwe ngubu. Tony twaratandukanye. Cera sinshaka no kumwumva. Subundi mwirwa munshinza story munshinza story. Hari meta hari ubukwe twakoze. Hari iki? Niba tarashoboye kumvikana twagombaga gutandukana. Ako kujya tujye twirwa dushondana abantu mwese mumenye ko tutabanye neza. None se ubwo umugore mateganye iki mu buzima bwawe? 2024 mu ngo twagezemo. Urateganye iki? Urateganye iki? Nabibura se. Ntunagira ingamba nyine. Ngambwira basi nk'ingamba ufite byibuze zatuma zahisha Imana icyubahiro. Nk'ingamba nk'ebyo. Icyo nkeneye ni ukuba free mu buzima bwanjye. Nimba ndi free mu buzima bwanjye ibintu byose nshaka nzabigeraho. Kandi nabigezeho natangiye kubigeraho. Natangiye kubigeraho. Nta muntu nyifite unera stress mu buzima dukwicara neza ngatekereza uko numva mbishaka n'iki kintu nazageraho. Ese nana uzi ukuntu namwagura umugisi najyaga mu ndaya narikaraza. Nuba ahubwo ndagira ngo warumwe. Ntarwo namwenye. Ngiye ndi soba. Muri marinette se. Ndi soba. Cyakora Uwiteka agira neza n'imana. Kundisha umutima wawe Uwiteka Imana yawe, sibyo? Nari ntago izagutenguha. Aho uzacomagira hariyo hose no makuru n'ahandi mu makuru hose yahandi. Ujye ubona makuru sande yajya bene impanuka. Hari ahantu Imana yakurindira. So ndashaka kubita back bikimeze neza. Mbabara basunyumve ba sibyo. Mbabara ndakwinginze nana. Ese ndakumva iki ubundi wowe? Ngiye ibyo ni kukuganira ibyo rwose nakindi urenze. Ntago nje turi bwumvikane. Uri kubona se ushaka kumvikana natwe? Mbabaza ikibazo kimwe mwabigabo. Mbaza ngira. Aba bantu muri guhenda mukababwira ngo ijerekani ni 500. Umuntu wavomye ijerekani ya 500 urikumva za Imana ni gihe kingana iki? Azagerewe mu rugo ayicunge neza. Urumva? Niba yagakoropesha akagatekeshaho akanagogaho agomaze azakaraba gusa ibindi byose abyihorere azongera kugura ijerekani ya 500 ryari akurumva utari gihe ariko nidushira kuri 300 buretse urumva bicore tukabikubita hasi tukabimanura umuntu azaza inshuro nyinshi avuga amazi naho gahenze nagura nagandi bagiye uhagire baje bari nagimena ushaka wagamushera gahita anagasuka hasa kongera ngo ukigira kandi uzu bwenge akira kwera kwera nakirumvise nakirumvise kuri 500 500 usabakire bazaza cyane nsangi buri kubaye ratenge ndayumva neza je ni kukubwira ngo niba uvomye amajerekani atatu baragwereza amafaranga 100 1900 nibagwereza amafaranga 1900 uwavomye ijerekani imwe baramahangaye 1500 uwafashe 1500 ugaye yavomye ijerekani imwe akagenda akayijera neza kubujya amazi gadapfa kubura akakoreshaho duke duke rukubona uzamugarura ryari uzamukenera ryari ari kuvura kubyumva ago 400 ari kubura kugira ngo ugire 1900 kuri wa muntu waguze ijerekani ya 1500 urukumva tari amafaranga gadanje amafaranga menshi cyane 400 uzagavana he niba umuntu yagiye agacunganwa n'utwasenyesa ibyo ndabyumva neza rero eh ahubwo ikibazo gisigaye ngiki turagabana abakiriya gute ntakenga impamvu ari kugenda cagaruka genja kumba abakiriya rata yawe wewe nuhama kuri senyi surasubira wanyu n'amaguru nabibonye akoze uwo mundo wari uri kuranga mbabwira rata icanyuma nababwira cyo sibyo niba muri mu kazi nkuko mukarimo mushire magatege urabahereza amafaranga gari go gose mugakorere yive mu nzira nabyo gusigana ngo nsabi yurije yamanuye mwingenderaho nje zindigi je ndi kwikorera ibyanje namwe mukore ibyanje nyinumva ikibazo gisigaye nubwo uri kugenda abakiriya turaza kubagabana gute uko abantu bagaragara mu mugi naga ariko bari ikintu kibonaga nk'igihwini ariko kiri kuyaduka ahubwo wowe uri igihwini ni kimwe gikurura kamanze nkubwiye ntuzongere no kumagara umbwira ubusawe nani namwe ngenzo njya kugira nawe eh utangiye kunyibye ibyo ho mbesire wowe waruje uvuga ngo iki kasunguza nako kari kaje karakara karindageze ingofero yanjye kicocu gusa kanomeke kirage kwindi none se nana wakwihanganye wasubiye mu rugo basi ukagenda ukambara neza abantu sibyo basi indi usubira hehe ariko usubira nambaye njye nasubira kuri kara kabwa kara kantu kirwa kandi ntesha umutwe ngo wambaye gutenga ugenda gute umva nkubwire mu bintu utagomba kumukira nukita umuntu wawe nukita umugabo wawe imbwa bubwa imbwa bubwa njye mbana nawe umuntu umugabo ntagajya bimbwa no kuri Imana Sorba numugabo wanje sorba dutanye ubukwe no kujya numugabo wanje umva
Nanjye ndamukunda n'ishuri wase. Ese bano byagora. Nabwiye ndi no ngira kumuvuga n'uyu nawe. Nanjye n'ishuri wase. Nanjye burese ndashaka kugira yari gasuko ndashaka kugira kumufunza. Good.